Byuka tugane, byuka. Ndangiza. Sha, byuka, byuka. Ahubwo njye sinamenya no kuntu naryamye. Byuka. Ese wabyutse? Neza undi. Kuva nava Uganda. Ukaryama nk'igiti, ukaryama nk'igiti. Se ubundi wakoraga ibiti byatumye uryama nk'igiti? Akazi kaba ari ibyago. Akazi, kazi. Gusa ukaba wiryamiye. Twavuye muri salo, tuza mu cyumba tuganira n'ibintu nk'igiti. Ndakwibara nyuma, dore karavuga ari buze kugera hano ntitora amasaha ageze ngenza no kukubwiza. Ubwo se wavuga ngo ubu Ntabwo bitajya bihinduka. Uracyajya wambaye ibintu by'ibisengeri by'ubwoko. Neza, wari uzi ko byamvuye muyoboye ko n'ubundi twajyaga najyaga kubikuramo ubanje no kunkunda. Kirazira, ntabwo umugore n'umugabo rwose baryama bambaye gutyo, sibyo? Ugomba kuryama wambaye uko wavutse. None se nibyo cyatumye utankora ko nageze nawe ngo ukabakabona ngana rero kugira icyo wibwiriza ngahera? Uzi ko wagira ngo hirya mu bintu ukaruhuka nawe utekereza ibisengeri bwawe. None se ubundi ko wabinkuragamo nari nzi kuvuga nakuriya kuntu wankuragamo turiya dusengeri, unkuramo imyenda nkababanye nabyo byamaga morale. Nategereje bya bintu wamenyereje ko unkuramo, ndabireba. None se kandi nicyo mfana waba ugiye kumwira muri ayo masaha utangiye kubivugisha? Mva mubwire ibintu utakoze nijoro mujya kumbwira, dore burakeye izuba ryavuye. Igirayo ndasohokera, ugiye kumfata utangire nyegeye kandi nabaye keza, utangire uburyo gushaka kugira icyo ukora muri ayo masaha. Ndumva rero biri mu bigero ko ugenda aho. Ah, fresh manika. Uraho neza, umeze neza. Turi twese tuzujya ntutuki. Reka ujyayo kuri guserera kandi inka wazigejeje mu biraro. Shana, kanyo none nagiriye n'amata, none hose nahejeje, hose naguhaye. Nuko buri kujya nta nyanja rufite, nta mufuka ufite wo kwahira ubwatsi, uri kugana he? Uyu mwanya kubera ko buriya kwahira nahira mu gitondo, burya umurango nk'izi saha kwira izuba sinjya kwahira. Rega n'inzoka zongera, inzoka ziba zasa zicana ko ari Ziratsira mu izina rya Yesu. Uri kujya he? Aho nyine ndi kuzunguruka, naho njya gutembera hariya kuko wa mudamu nja kumara amasaro. Umudamu we? Umudamu wa mugabo we, mafise umugabo akorera. Wa wundi ufite umwana wavukanye n'ubumuga? None se ujya gutembera yo gutembera ubu hari icyo ufasha uriya mwana wese cyangwa ufashanya? Oya, urumva kubera ko nyine ngemura y'amata, turimo turayaga nyine wagwana se. Umugabo wese weraje weraje. Uyu mugabo yaraje none ubu narinzi ngo ndajyayo none byapfuye. Ntabwo dusengera ubusa. Yaraje abona wa mwana we, kandi yagiye uriya mwana we ataragaragaza ubumuga, none ubu yaraje ari mu rugo. Bari mu rugo kweri, ni hari ubu ntihabyagiye. Ese kuki ujya mu rugo rw'abandi wumva ngo umugabo nawe hari wakumva ko ari ugatinya kujyayo? None se nk'ubu umudamu ari we tuzinanye, ubwo tutazinanye nuko bitoca bizana. None uri kugeraho ugasanga arabyagiye. Iyi nkasanga umugabo ntihari, ariko sinojyayo kubera nanyakira akamati kari buti ngwino duce, nkaba ndamuyagisha. Buri kugenda gutya ngo urebe ko umugabo hari aho yasubiye ku kazi. N'ubu ujyayo? Ngende masera nzisura abantu, ndeba ibibazo bafite, ndeba ko abana babo bagiye kwiga. Twebwe turabatabaza, dufasha abantu batishoboye. Mperuka ariko nzanajyayo, ariko ntabwo nabajyayo ngiye kureba ko umugabo adahari, ubwo nsanze adahari nibyo bizajyanayo gusa. Oya, nta Nsanze ahari. Oya, ntacyo yombwira. Ntuzi ko mukora ntuzenye ibikorwa byo Yego, gutabara abantu. by'ubufasha. Reka nanjye ubufashe iki? Ubufashe iki? Reka nanjye nkwiye gufasha. Ngufashe ndebe ko nyir'urugo adahari. Nyine kadahari mana ngire ndabayagishe reka. Oya. Nuriya mwana ajya mu Rwanda, ntuzi ko nta wundi mukozi wo mu rugo afise? Oya, sitatu masera ni umuntu mukuru, utazatuma mu kigo bumva ko ndi kureba ko umugabo najyayo ngashima Imana nkanezerwa, nkumva ko uriya mudamu ntabwo ni icara hasi usenga Imana, umugabo azagaruka. Mpindurwa n'icyo maze wari uzi ko uzasanga nararwaye bwaki, narazanye imijyi mu mutwe. Direde watsinzanye ntugarutse ukazinzanira, urabona se zarashe? Nkaba neza neza wagira ngo Kandi ndakuzi utangiye kunyikoreshwa waba uzaba twongera tukaryama hose umuntu abyutse. Kugira ngo njye sininanire, njyewe ngende kuryama. None se kuri munyikoreshwaho? Nyine kuryama ukampfumbata rwose. Ntabwo nongera kuryama rero, nongera kuryama hose ntagutegereje. Njyewe ngende. Ntuzongera kujya kuryama. Kandi ni ukuri ngira urubyiruko rw'ibyo. Ubundi ninjye wabikuragamo cyangwa niwe wabigabira? Iminsi ibaye myinshi rero. Sekaze baretse kirajya kugira igito ndakugenda kongera kuryama cyane, ntakongera kuryamisha dore igenda ryamire hafi, ariko ntabwo nongera kuryama, ntabwo nongera kuryama igihe naryamiye. So ntabwo utegereje ngo nkuremo isengeri, ntazo wakuyemo ntabwo utangiye kuzikoramo bukeye nabi, ubundi wanyanze kera. Ujya kuzerera, ujya ku mihanda ngo ube indangamirwa cyangwa indangamirwa ni abantu tujya twumva nyine bahagarara ku mihanda. Ibintu ntabwo tubishaka. None se None wowe hari icyo tutari kumvikana? Uri maseri, ufasha abantu, reka nanjye ndiho gufasha, urumva nanjye utoka. Nawe nta kibazo, niwe twara neza. Uyu none se Ntabwo nitwara dutoranya. None se ntabwo utareka indero masi? Ntugire ikibazo. Genda umwana mwiza. Ndabibona ko nawe warareba umubeza, nawe wibonamo. Ye, reka jeno bana padiri. Padiri ntabwo we wavuga, ntabwo biraharanirwa, bitangira ari Ariko abana. nanjye Nta namusitari. padiri wigeze ajya kora ko nyir'urugo adahari. Reka mpamvu Nta padiri reka wigeze ajya ndagusobanurira impamvu rero. Hari iyi mpamvu mba ngiye yo kureba ko padiri ko adahari, mba ngiye kumusomera ivanjiri. Kandi umukirisitu umaze numva ngo uri masera, nanjye nico gituma nkubwiye ati noba padiri. Ndabona wamuhora ishapule. Wenda mamugiye muri rosari, ariko bizajya bigira akamenyero. Se none se nasuze ngo nuko atari urwanjye, wewe wari ubwiye n'urwawe? Burya njye nizo nshingano zanjye. None ibyo kubera ko Kugeza atari aka zo kanya nshingano ndinze zawe. ngana gutya ndi umuntu ndisugi, ntawe kuko masera utabisugi. Ndaganwa na Mungu maze koko. Pe. Ubu wagwana nta uraterura kire gutya mupye. Wa mwana we, Yezu Bikira Mariya nakugira neza ukomeze. Eh, Yesu yazakoze maze. Iteka ryose. Yego, ariko yamara ariko Ndabona ngeze ku kigo nyine. Ariko nunaza kubaramutsa akaza kuti namwe tugasenga. Inka ziba zibona amata bakuwe nta kibazo uretse Oyaye. Gusenga ni mu kiliziya, uzinjiye mu kiliziya hariya bamwe amaseri gusa. Sawa rero. Cha maze nta kundi nyine. Yenda siga ashaka wa mwana, we mwana we nawe yenda ngwino, Imana yazamfashije ukagenda, ngwino, ngwino. Ngwino, ngwino dore papa. Siko nabyutse ngasanga wagiye kare. Aha sikono wari umbwiye ngo nimureke wisinzirire, nga ngwino, ngwino. Wagira byari ukumbonye. Si uyu mwana nawe, none se wowe wambwiye ngo nimureke ngo wisinzirire utabuze. Umwana we noneho. Ngwino. Uyu mukobwa se noneho ko mbona yakuze, ariko nkaba mbona atagenda neza? Aha. Byagenze gute? Ntabwo nyine wahabaye ngo umenye ikibazo yahuye nacyo. Byagenze gute se? Rero urabona ko basize afite ukwezi kumwe, nagumye ndeba uko akura, uko akura, ageze mu mezi nk'aya ubona afite ikibazo cy'amaguru. Cyangwa waramwicariye? Ubwo nyine najyanye no kwa muganga, bambwira ko abo kuzajya bamugura ni yose, nta gato ni yose. Umunsi uyu mwana bikomora kuri nde? Ntabwo mbese rwose, ntabwo mbese, kandi none se ibyo Imana ikora, ariko barambwiye ngo azagira Ibi rero nibyo bitajya biba. Ibi ntabwo byemewe. Hasi iyo ubona uzana ikimuga mu muryango. Geragera None se kubyara ikindi kibazo ufite ni geragera ikihe? Kubyara umukobwa akagira kuvukana ubumuga nk'ubwo nguko kwe. Nese akoze shiri wakoze? Urasa afite ubusembwa njyewe. Se ibyo ngibyo nabyo warenziza. Bizima byo wabizi. Ese ngiye ndebye ubona jya hari ahantu mpengamye ko? None se ndakibyara umweru na mukuru? Reba umutwe wanjye, amaguru Nta yanjye. kibazo umwana wacu afite. Kwa muganga bambwiye ko icyabiteye ngo yaje yananiwe. Wakoze iki se cyatumye ananirwa ku buryo umwana yagera aho ameze ubu? None se ko na ambulance nayo yagiye kongeraho, n'ubundi umwana yari yanaje, kandi noneho ikindi kibazo cyari gikomeye, uyu mwana yavukanye, mu kuvuka yabanje kuzana amaguru, ariko barambwiye ko bari kuyagorora ngo nta kibazo. Ko yakaba yarapfuye, nose umwana ntabwo? Yego ko Mana, ahubwo ni Imana yamugize. Uyu mwana wacu ni umunyamugisha. Kandi ubundi se ufite ikihe kibazo we n'ikindi utarabiteye? Ubwo se none nyiguteye ugasanga nawe afunze? Nyaha, byihorere, upfa kuba wayinteye ubundi byiho, kandi imbaraga wazanye ntabwo zansigiye, yawe icyo nzi cyo wayiseze. Se nimba nayishyize mutekereza yuko noneho ari umuhungu, ukaba ari cyo gisubizo uri kumva? Umva, icyo nzi cyo ngiye gusezerana nawe, nta masezerano ngiye gusezerana. Nsezeranya avuga ni uwo. Umva chéri, nintabyara umuntu N'amambere ni uko. Ntega. Wambwira. Ntega amatwi, ntega amatwi, ntega amatwi, uzafashe umwana. N'amambere ni uko. Uzafate Wambwira. umwana komana, yego. Ndabakunda cyane, ariko ikibazo ni uko isezeranya amasezerano ntabwo ujya uyasubiza, sibyo? Ntabwo, reka nkubwire, si njye nihape, ariko Imana irebye agahinda wagize, kuko ntabwo uyu mwana wa kabiri azaza ari Aha nzaba ndeba, gereza tugende nkongere tugende. Tugende.